Ubuhamya bw'umukozi wo mu rugo wasambanyaga nyirabuja yamuhaye imfinirwa mu cyayi. Umunsi w'imyaka 25 utarashatse ko amazina ye atangazwa wakoraga akazi ko mu rugo, yatanze ubuhamya bw'ukuntu yarongoraga nyirabuja nyuma yo kumuha icyayi yashyizemo ibinini bisinziriza bizwi nka finirwa. Ubusanzwe nyirabuja yakundaga icyayi ku buryo yabaga ku kazi agahita amusaba kumutekera icyayi. Umunsi umwe umugabo we yagiye mu butumwa bw'akazi amarayo iminsi, umusore yaha gahunda yo kujya asinziriza nyirabuja akamurongora atumva. Yatangiye asobanura uko byagendaga agira ati: "Iyo yatahaga yansabaga kumutekera icyayi, nkagikora nkashyiramo fenerga, yamara kukinywa agahita asinzira akajya mu cyumba cye akibagirwa no gukinga. Iyo yamaraga kuryama nahitaga ninjira mu cyumba nkabanza nkasuzuma ko yasinziriye, nkahita mukuramo imyambaro y'imbere nkatangira nkamurongora. Hari n'igihe byabaga ngombwa ko mpamagara na bagenzi banjye b'abakozi bo mu rugo twari duturanye bakaza bakirongorera. Uburyo naje gufatwa ni ubu. Mabuja yagishije inama abo bakoranaga uburyo byagendaga iyo yakundaga, iyo yakangukaga agasanga ameze nk'uwakoze imibonano mpuzabitsina ariko atekereza ko umugabo we adahari akaberwa uko byamugendekeye, anabatekereza uko bigenda iyo ageze mu rugo, uburyo yaka icyayi umukozi agahita asinzira, batangira kumugira inama. Bamubwira ko nagera mu rugo azabikora nk'uko bisanzwe, nyuma icyayi ntakinywe agahita ajya kuryama. Abikora gutyo, nyamuhungu nawe aza nk'uko yamenyereye atangira kumukuramo imyenda y'imbere, nyirabuja amufashe gutyo umuhungu akorwa n'ikimwaro. Umugabo we aje bamutekereza uko byagenze, umuhungu bamufungisha imyaka 5. Gusa baje no gusanga umugore yarasamye inda bivugwa ko yaba ari uwo mukozi cyangwa bagenzi be bafatanyaga gukora ubwo bugizi bwa nabi.